Gikuru cyawe kwitabaza amagare baratanye, byagenze gute? Si wabimbaza? Ntacyo ntabyo nzi. Yabyuze. Ntabyo. Ndaje amafaranga nanjye nawe warege warawe. Only you, only, only. Amagare kiriya gikico nacyo nkibaze n'ubu bizacamo. Chai! Bizacamo. Chai! Karame, karame, ngwino nkubwire. Uvuye korera rwa rutoki. Kuye mu rutoki naho biri kugenda, ibintu bimeze neza. Yego rata, woza ubwenge. Urabizi ngenda kumviraga mwana wabyaye bose. Cyaga ipfuzi icyo cyagiye. Cyagipfapfa cyo ngo cyagiye ngo mu bakobwa. Ibi ngo cyo cyagiye mu bakobwa. None se rwa rundi cazanaga hano kukitakiruzana byagenze? Wari uri ko kwa Mvati. Aroko kwanzapfa urundi. Ubwo ndi kumva utaba ufite amakuru. Ubwo kwa Mvati. Ubwo nimwe mubimenya. Amaye ku muvinyo bandu nica kakanyoma. Baramenya utayica se. Ese harimo ibitari kuri kuzunguza? Nyine se vuba. Mbwira, bimeze bite? Ibintu bimeze neza pe, urutoki nta rukuri. Nkuya kwa serukwagira. Ibya cya kimwe cyitwa gashwa. Gikuru cyane. Yagikobwa gitereka. Yarangiye gute? Ugitamugaruye hano. Kirage warahweretse mbonye kiri gutambuka ruguru urutoki se. Kigiye yose. Mbonye kiri kuhitambaza kandi kucyakura twumve niba cyadaho amakuru ukuntu bimeze. Reka nyakure. Reka nyakure maze twumve. Gashwi yote. Ga. The man them too inconsiderate, five-star hotel smoking cigarette, mixing codeine up with a Finnegan. She got thick, but she wanna get Finnegan. Drinking. Umusaza rwongera kubona borora. You think say they wise? Mumu man. Neza muhehe. None imiti bagerageza muzehe. Burya utumenye nshaka kukubaza. None bamuhara akazi wabazanaga hano byagenze gute? Niba ari ibya wa mukobwa byaciye mura byarakunze ubu, ahubwo tuzajya ejo bundi. Ndakimubona hano cyaba mwarataye. Akada ubwo kamamagare mabukuru. Caguka mwivugishiriza. Caguka Wahamagara uwo mwivugishiriza. mukobwa se uko ngo Buretse. Wahamagaye nde? Hamagaye mabu. Nigihwera we. Mama, nese ni umukire? Ngagiraga amafaranga dani ko numva akiri kumbwira. Ngazangurira n'inkweto. Aro, umva, niga nigashwi. Wamukwe we. Wa mukwe wawe uwo uzajana umukobwa wawe uwo wo kwa baracaca wa wundi ufite uwo bafite umuhungu ufite urutoki, wa wundi ufite umuhungu umukurikira witwa Bizacamo na Gacamutwatsi. Ayé mi tèmi bá. Ngo nta mafaranga gagiraga. Uyabonye abafite amafaranga. Ngarakwanza wagihwera we. Cya iki ni igikorera mu. Enda muvugane. Aro. Ni baracaca. Niwe n'umuhungu wanje ngo muri kumwanga ngo kubera. Mubwire ko mfite n'urutoki, mubwire ko ngoraga n'ikiyede. Wikoreraga n'urwagwa. Nta mwana hanze gafite n'urutoki. Yikoreraga n'urwagwa. Ngoraga n'ikiyede. Guraga n'ikiyede. Akaba yikoreraga n'urwagwa. Ubwo urukumva umukobwa wawe wajyaga nk'inzige ku buryo yamunanira. No. Ah. Ndacyamujyane reka urademukiye, twari turi kuhitegura n'ubukwe. Aro, aro. Arakubye, arakubye. Ariko gashwi Hasi kandi bigeze kandi bigize kandi. Icara amagazi. Ibihwebura wewe mu biki? Icara wowe, uri igisambo wowe ahangaha. Yakwibye ikisi kandi. Kangubwire, kangubwire. Ceceka bwa. Kangubwire. Uyu muhungu afite ideni. Ufite ideni cyangwa ko ndi kubona ushaka kundambika nawe? Itonde. Ideni rikwiye kumwicira mu rugo rwa baracaca n'iki? Niko nubwo mu rugo rwawe bateza akaruru mu muhanda wose. Oya, tukaganira. N'uyu muhungu uri kuza kundeba inzugi. Ngo mubwire, ndi kuvuga ngo mubwire. Mumbarize ukuntu bimeze. Niko shamba rapfa iki bundi mwe? Kumvikana ntabwo kamu njye ndi kumubwira, turi kubwirana twembi. Itonde. Nacyo kijanya kirajya gutikagura ibintu cyagukoze kira. Si cyo kiri kunywa ayo mayoga, ntabwo ni nashigisha urwagwa. 20,000. Niko shamba. Cyabikugujije. Baracaca. Wowe ni igisambo. Ndi kumubwira. Ni igisambo. Cyane rwose ni. Mucece, ariko niko None barabaca. umutekano aza. Iki gisore cyawe cyakunaniye cyitwa Gashwi, bamubona bagifata ngo kandi ngo ni umusore yashobora kwikura Ariko n'amafaranga. muteka mweko mutaba mutukudukuraho zino ngo ndumbi ngo muzijyane Kandi wabonaga ari mu magereza. umusore none amafaranga y'abandi. Kandi njyewe ndi Ayo mafaranga, ayo mafaranga. Bana n'ungure ureka kunganira amaso, bakujane bakujane. Njyewe ndi kumubwira. Iki uno mushaka bakita muri we. Gute mu bakirana? Bakijane, bakijane. No. Jane 20 ufite umurimo uragurisha. Reka ko yabona urutoki rweze, none se uburamye ngo twaza. Ndombagana umuntu ararabura, reba inzoga nayo nanjye gukindura 20. Inzoga yawe kiyimazemo, twigendere, uzaba warubonye. Wisdom. Now somebody.